Ni inkuru ibabaje itewe n'agahinda kandi yakoze abantu benshi ku mutima. Abenshi batangira gufatwa n'amarangamutima bararira, abandi agahinda karabarenga, ndetse abenshi bose wumvaga ko banababajwe n'iyi nkuru. Uwari ubabaje muri iyo nkuru ntibari bamuzi, n'ubuzima bwe bari bari kubwumva ku munsi wabo wa mbere. Abenshi rero ntabwo bari bazi uwo muntu n'iryo zina. Ngira ngo umuntu wese umaze iminsi afungura imbuga nkoranyambaga, ibitangazamakuru, nta kindi yabonaga uretse kumva ngo umukobwa wari ukiri muto udakuze cyane yishwe n'ifi yo mu bwoko bwa orcas yatozaga. N'ifi yatozaga bajyaga bakina biyerekana imbere y'abantu mu mazi, bitoza bakora bya bindi baba bakora bitoza babyina umuntu n'ifi, ukabona bari gukora nyine udukoryo n'udutendo mu mazi, abantu bakishyura kuza kubireba. Ngira ngo iyo nkuru mumaze iminsi muyibona. Umuntu wese wagiye ubona iyi nkuru, ikintu cyagiye kimubaza muri iyi nkuru, ndagira ngo tuze kuyinjiramo neza. Yatangiraga abona umugore w'umunyamakuru, wabonaga rwose ari umunyamakuru uri mu gahinda, yicaye kuri televiziyo, wambaye neza ikote, akabona n'abandi banyamakuru benshi nyine benda kumera gutyo. Ariko niyo video ya mbere yagaragaye, umunyamakuru yari yambaye ikote n'agapira k'umweru mo imbere, ubona nyine umunyamakuru wicaye, ariko inyuma ye hari screen cyangwa se cya ekara kinini kiri gucamo amashusho y'ifi yo mu bwoko bwa orcas, n'amafi bita yo mu bwoko bwa orcas. Ariko wabonaga nyine inyuma ye muri iyo ekara harimo iyo fi iri gushwanyaguza mu mazi, umukobwa imurya, imuzamura, imukubita mu mazi, imwibizamo, imunywesha nkeri. Umunyamakuru atangira inkuru avuga ati, uwitwa ngo ni Jessica Radcliffe wari wariyeguriye ubuzima bwe bwose, avuga ngo ubuzima bwanjye nabweguriye gutoza n'imwiyereko no kujya nkina n'aya mafi yo mu bwoko bwa orcas. Ubuzima bwe bwose ngo yari yabweguriye iyi mikino no kujya ahora atoza amafi nk'ayo ngayo, kubera urukundo yakundaga ibinyabuzima byo mu mazi. Iyo rero ni inkuru umunyamakuru yatangiye atangaza. Iyi nkuru rero ndi kugira ni inkuru yatubabaje twese. Umunyamakuru arakomeza avuga ngo uyu mukobwa bita Jessica wapfuye yari umugore wari ufite imyaka 30, wari wariyeguriye ubuzima bwe bwo kuvuga ngo iyi fi yo mu bwoko bwa orcas cyangwa se mu bwoko za dolphin, burya zirimo amoko menshi, zose ndaza kugenda mbigarukaho. Reka tubanze rero turangize iyi nkuru. Umunyamakuru akomeza avuga ngo uyu mugore Jessica Radcliffe watozaga ifi yari yaravuze ngo aya mafi nibwo buzima bwanjye, niwo mwana wanjye, ubuzima bwanjye bwose sinzashaka umugabo, sinzigera ngira ubundi buzima usibye kwita kuri aya mafi yo mu bwoko bwa orcas, nkayatoza, ngakorana imyiyereko nayo no kuyabungabunga, nibwo buzima bwanjye. Uyu munyamakuru arakomeza avuga ngo uyu mukobwa witabye Imana witwa Jessica Radcliffe ngo yari yarabwiye mama, kuko mama we yagerageje kujya amubaza ati, wa mukobwa we buriya buzima wirirwamo utoza ari amafi yo mu bwoko bwa orcas, ukina nayo mu myiyereko wiyerekana imbere y'abantu, bituma utuba ku rugo, utuze, ushaka umugabo, ugira ubundi buzima, mbega nyine uba umubyeyi umeze neza. Uyu mukobwa rero ngo yari yarahakaniye mama we ko ubuzima bwe bwose ati byo gushaka bireke, njyewe umubano wanjye n'ubuzima bwanjye byose nabyeguriye amafi yo mu bwoko bwa orcas, kuyatoza. Aya ni amafi nyine batoza gukina, kwiyereka, ukaza imbere y'abantu nyine kwa kundi abantu baba bishyuye amafaranga bakinjira. Uyu mukobwa yari agakina n'amafi, yireka mu kirere bazamuka bikaraga, nyine ubona ko we n'iyo fi yitozanyije. Uyu mukobwa rero bivugwa ko iyi fi yo mu bwoko bwa orcas ngo yari yarayifashe ngo ikiri ntoya, ngo yafashe iyi fi ikiri ntoya, atangira kwitozanya nayo akiri muto, akorana nayo, ayitoza, ayibwira ati imyitozo iyi n'iyi, uburyo ki bazaza biyerekana, udusiporo bazaza bakora mu mazi, kugira ngo abantu baze kwishyura, bajye bishyura amafaranga kugira ngo ubashe kuza kureba uyu mukobwa yitozanya nayo. Uyu mukobwa rero ngo yizeraga ko iyi fi mukunda cyane guhera mu bwana yitoza, barinda bakurana, ndetse ngo yaravuga ngo umuntu unyumva nanjye nkamwumva, wizera ko ari umwizerwa kuri njye n'iyi fi ya orcas, dukomeze kwiyerekana imbere y'abantu. Rero ngo uyu mukobwa yaragiye icyamamare kubera imyiyereko yakoranaga n'iyi fi mu mazi, abantu ku buryo nyine bazaga bishyura amafaranga menshi bakaza kureba ibyo yakoraga. Umukobwa aragenda aramamara, abona amafaranga, ndetse n'iyi fi baragenda baramamara ari babiri. Abantu nyine baravuga ngo uyu mukobwa bita Jessica Radcliffe n'iyi fi yiwe bakorana nayo mu bwoko bwa orcas. Ubona nyine abantu bose. Gusa ngo icyababaje uyu mukobwa yagize gutya iminsi nk'itatu ishize. Uyu mukobwa ngo yagize gutya ubwo yari yaje kwitozanya n'iyi fi nk'ibisanzwe, cyangwa se imyereko imbere y'abantu bamwishyuye, bari mu gisare kirimo amazi, icyo bashyizemo twagereranya nk'aho ari igisine kinini aho biyerekaniraga. Uyu mukobwa ubwo yari ari kwerekana n'iyi fi bakina ya mikino n'ubundi bazamuka bamanuka, uyu mukobwa ngo yazamutse mu kirere, asubiye mu mazi iyi fi iramubaga itabishaka, mbega isa n'imushwaraduyeho gatoya,
umukobwa avuye amaraso, ano mafi ubundi kirazira iyo abonye amaraso y'abantu aba ari mabi cyane. Aya mafi twayagereranya na za shaka cyangwa se aya mafi nyine iyo abonye ikintu kimeze nk'amaraso ahita abura ubwenge akibagirwa ko ari inshuti yayo. Iyi fi rero nuko rero yahise itangira kwibagirwa umuntu wayitoje ubuzima bwe bwose mu bwoko bwa orcas, birangira iriya umukobwa bita Jessica iramwica muri ayo mazi imudubika imunywesha nkeri. Abaje nyuma rero baza gutabara basanga uyu mukobwa yamaze gushyira mu mwuka. Abari bari muri iyo sare bose bari bishyuye kuza kureba iyo myereko, bareba ino fi y'icyamamare n'uyu mugore w'icyamamare Jessica Radcliffe, ngo bose batashye barira, abenshi bahungabanye bavuga ati twababajwe cyane no kubona umukobwa wacu w'icyamamare cyajyaga kitunezeza cyatozaga iyi fi bakaza kuduha show yitabye Imana. Rero abantu benshi babajwe n'iyi nkuru hirya no hino kuri za TikTok. Uyu mukobwa wajya kuri Instagram, wajya ku mbuga nkoranyambaga zose, wajya mu bitangazamakuru hose, ukabona abantu bose bari kuvuga inkuru ya Jessica. Ugeze no ku banyarwanda batangira kuvuga ati uyu mukobwa witwa Jessica wamubonye, waca ku kibuga ukabona nyine umukobwa witwa Jessica n'ifi ye yatozaga bari barakuranye, wabonye ukuntu ifi yaje kumwica nabi. Iyo nkuru rero iragenda ikwirakwira ahantu hose. Ariko se ukuri kuri muri iyi nkuru nicyo ngira ngo tuganireho, kugira ngo ubundi uze kumenya ngo iyi mikino ikorwa gute n'abantu bakunda aya mafi, cyangwa se aya mafi afite ubushobozi bwo kuba yakwica umuntu. Ese yica umuntu byagenze gute? Ibyo rero bikunze kubaho gake ariko birashoboka. Ariko ikintu gikomeye nakubwira kuri iyi nkuru ya Jessica Radcliffe, uyu mukobwa bita Jessica Radcliffe ntawubaho, cyari igihuha. Ikindi kandi iyi fi bavuga ko yamwishe ya orcas, iyi fi rero nayo ntayibaho, nayo ni igihuha. Ibi rero aya ni amashusho yakwirakwijwe n'iri koranabuhanga ryateye bita AI cyangwa se Artificial Intelligence. Rero iyi nkuru mumaze iminsi mubona hirya no hino mu bitangazamakuru yo kuvuga ngo uyu mukobwa bita Jessica Radcliffe n'iyi fi yo mu bwoko bwa iyi fi nyine bavuga ko yamwishe yatozaga, byose ni ibihuha, nta byigeze bibaho, ni ibyakozwe n'iri koranabuhanga ryateye bita Artificial Intelligence cyangwa se aya mavideo musigaye mubona yo mu bwoko bwa AI. Ikoranabuhanga rigeze ahantu ku buryo ureba aya mavideo, iyi video ubona uyu mukobwa baramukwereka nyine, ukabona ni umukobwa bita Jessica, ukabona ni umukobwa wicaye imbere ya televiziyo, ubona ko ari televiziyo y'igihugu, ariko uyu munyamakuru ntawe uhari, n'iyi nkuru ari kuvuga ntayihari. Bakakwereka amashusho nyine adahari, umukobwa wibereye mu myitozo, bakamuhimba izina, barangiza bagakwirakwiza inkuru igasakara, kandi uwo muntu atarigeze abaho, nta muntu witwa gutyo. N'iperereza ryaje gukorwa basanga uyu muntu atarigeze abaho. Byagenze gute rero kugira ngo iki gihuha gikwirakwire? Reba aho hantu handitse subscribe kuri telefone ya Elias, kuri YouTube channel Elias Nyogushima TV, uhakande. Numara kuhakanda utazigera nanone ucikwa n'ikiganiro. Narababwiye ngo hano nta gihuha kihaba, aha niho uzaza ukura inkuru z'ubwenge. Niyo mpamvu twatinze gukora iyi video kugira ngo tubanze dutohoze tumenye ukuri nyako, hanyuma noneho iyi video ibashe kubageraho ariko ari ukuri, kugira ngo mwari mumaze iminsi mubyumva ariko ni igihuha. Reba aho hantu rero handitse subscribe kuri telefone yawe, uhakande. Numara kuhakanda ukande like kugira ngo inkuru nziza zuzuye ukuri zitazongera kujya zigucika. Inkuru rero zakomeza kugenda zikwirakwira mu bushakashatsi. Byatangiye ngo abantu bataramenyekana baragiye nyine kimwe ikoranabuhanga ryaje rya Artificial Intelligence, kandi nyine ubona mu gitondo ushobora ndavuga nk'uku nguku wenda nawe ubwawe mu gitondo kubera ikoranabuhanga ryateye ushobora kubyuka nawe ubwawe ugasanga hari video yacicikanye nyine hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga bavuga ati wowe wenda urugero Elias, ugasanga mu gitondo hari video yakwirakwiye ivuga ko Elias yabaye iki n'iki, byamugendekeye gutya na gutya, kandi nyamara mu by'ukuri wowe wibereye iwawe mu rugo. Ugasanga nyine hari inkuru, kandi noneho mu nkuru bari kuvuga n'amashusho byose ubona biri guhura n'amashusho yawe cyangwa se n'ishusho yawe, video ubona nyine ko ari wowe, ariko mu by'ukuri atari byo, ari igihuha kubera ikoranabuhanga ryateye bita AI. Byagenze gute rero? Umuntu yarabyutse yikorera video atangira kugaragaza umukobwa witwa Jessica Radcliffe wari usanzwe utoza amafi yo mu bwoko bwa orcas, ndetse agaragaza iyo fi iri mu myereko imbere y'abaturage babishiye muri pisine kinini cyane.
iyo fi irangije yica uwo mukobwa. Ni video ya fake cyangwa se yari video yateranyije itarigeze ibaho. Umuntu rero yashyize ku mbuga nkoranyambaga, abantu batangira kuyikwiza hirya no hino. Abantu batangira kuvuga ati iriya fi yari imeze kuriya, yishura mukobwa, barakoranye kuva mu bwana. Umukobwa wayifataga nka papa we cyangwa se yifataga nka mama we, ku buryo yanze no kubaka urugo, yanze no kubyara, avuga ati ngewe ubuzima bwanjye nzakomeza nite kuri iyi fi. Bavugaga nyine ko ari umukobwa wari ufite umutima mwiza, wari warakunze ifi, ukunda gusigasira ibinyabuzima byo mu mazi. Ukuva nyine ni umukobwa wari wariyeguriye ikintu cye agikunda. Inkuru nk'iyo ngiyo rero ikora ku marangamutima, ari nayo mpamvu umuntu wayiterateranyije yakwirakwiye ahantu henshi, ikora ku marangamutima y'abantu benshi, ndetse igera na hano ku Banyarwanda. Abanyarwanda rero nabo bakora ku marangamutima, abantu benshi yabarijije. Niko rero n'ibitangazamakuru byateye cyangwa se bikomeye cyane ku isi. Rero kikimara kubona iyi video, nabo urabizi abanyamakuru hari igihe baba babuze inkuru, buri gakuru kose nyine bagahita baza birukanka bagatanguranwa. Umwe rero umunyamakuru b'ikinyamakuru gikomeye yagize gutya, ajya kuri za mbuga za TikTok, abona rero iyi video. Amaze kubona iyi video, atangira kuvuga ati iyi video ayikoramo inkuru, aravuga ati hari umukobwa waje kwicwa n'ifi. Arangije nyine yandika iyo nkuru atari nyayo, agendeye mu kigare. Bamwe rero mu bakurikira iki gitangazamakuru gikomeye cyane ku isi bahita batangira kuvuga ngo buriya nibyo, ubwo iyi nkuru yakozwe n'iki gitangazamakuru nk'iki. Rero baba babizi ko burya hari igitangazamakuru nyine kiba gikomeye, ku buryo ushobora kujyaho ugashakaho inkuru, iyo nkuru ukaba ubizi neza ko ari ukuri. Kubera iki? Kubera iryo zina ry'icyo gitangazamakuru cyayifashe mu by'ukuri, kabone n'ubwo yaba ari igihuha, ariko izina ry'icyo gitangazamakuru riba ryagitangaje, nyine ukabasha kuba wayizera kubera aho hantu uyikuye. Ngira ngo ibyo ngibyo nyine murabizi gusa none. Murabizi ko na hano kuri Elias niyo gushima, naho murabizi ko nta gihuha cyahaba. Rero nuko iperereza ryatangiye gukorwa, abantu batangira kuvuga ati ese iki gitangazamakuru gikomeye ku isi cyakoze iyi nkuru, ese cyerekana n'iyo video. Basuzumye batangira nyine gukora iperereza. Itangazamakuru gikomeye, abayobozi bacyo batangira kuvuga ati ariko iyi nkuru k'abantu bayisomye ari benshi, iyi nkuru yabebereye he? Uwo muryango w'uwo mukobwa wapfuye ari we nyine ngo tuze kuhata ibibazo, tubaze uyu mukobwa bakiriye inkuru y'umwana wabo gute, ese umuhango wo gushyingura uzabera he, ese uyu mukobwa yapfiriye ahitwa gute. Nyine tujye kureba abantu basohokeye aho hantu mw'iyo myereko, nabo baduhereza ubuhamya nyine ku cyabiteye, kugira ngo iyi nkuru ikomeze ikurikirwa n'abantu benshi, abantu benshi bayikurikira. Umunyamakuru wanditse iyo nkuru aravuga ati nayibonye ku mbuga nkoranyambaga. Nibwo rero batangiye kuvuga ngo nta kibazo wayibonye ku mbuga nkoranyambaga, ariko se kuki utabanje gukora iperereza? None se kora iperereza, nta mutoza nyine baje gukora iperereza basanga nta mutoza utoza ifi bita Jessica muri ibyo bice. Noneho bari bavuze nyine ngo niho iyo fi yiciye uwo mukobwa. Bakoze iperereza rero basanga uwo mukobwa witwaga Jessica nyine utoza iyo fi nta wigeze ahaba, nta n'ubwo uwo mukobwa yigeze abaho aba umutoza w'ayo mafi. Basanga rero ni igihuha, nta mutrena witwa gutyo aho hantu bavuze ko ifi yamwiciye uhaba. Ariko rero ngo icyo gihuha nkubwira ngo cyari cyamaze kugera kure, cyari kimaze iminsi nk'itatu cyamaze gukwira isi. Abantu bari mu marira, bari kurirwa n'umukobwa batazi, bavuga ati mbega umukobwa ubabaje. Igihuha rero cyari cyamaze kugera ahantu henshi. Abantu rero batangiraga kuvuguza icyo gihuha. Niyo mpamvu rero nanjye inkuru natinze kuyivuga. Abantu benshi bakomeje kumbwira ati Elias no gushimira inkuru bikoreho, iyi nkuru ko tutari kuyibona kuri channel yawe, kandi mu by'ukuri hano dusanzwe tuhabona amakuru meza afite source. Rero niyo mpamvu nanjye nabanje gukora iperereza, ndavuga ngo ese iyi nkuru koko byaba ari byo? Iyi nkuru nakunze kuyibona ishishikana hirya no hino mu bitangazamakuru. Niyo mpamvu rero nanjye nakoresheje ubushakashatsi, ninjira mu bitabo, nkurikira ibinyamakuru bikomeye, nkora iperereza, nsanga iyi nkuru yakwirakwiye gutya, yarishije abantu barizwa n'umuntu batazi batigeze banabona. Ni igihuha, ni inkuru zakozwe na rya koranabuhanga ryateye bita AI. Uwo umunyamakuru yatangiye yahise azana ya video yabonye ku gitangazamakuru ku mbuga nkoranyambaga, bareba uburyo ki iyi video rero yakozwe, bakurikiza amajwi yayo, uyu muntu urimo uravuga, babona nyine mu by'ukuri uburyo ki iyi video yeditinzwemo ni ibintu byagiye bihuzwa biterateranywa, atari ibintu mu by'ukuri nyine ubona ko ari ikintu cyakozwe cy'igihuha. Usanga nyine ntabwo ari igitangazamakuru cyari cyasohoye iyi nkuru, ni amashusho nyine yari yakozwe na AI.
buriya ni ikintu kigoye kuba watandukanya amashusho yakozwe na AI cyangwa se iri koranabuhanga ukaba wayatandukanya n'amashusho ya nyayo bitewe n'aho ikoranabuhanga rigeze. Rero kimwe mu bintu byatumaga bizera iyi nkuru bakavuga ngo birashoboka ko iyi fi yaba yishe umuntu yo mu bwoko bwa Alcaz, nuko mu bwoko bwashize izi fi z'ubundi zatangiye kujya zica abantu, cyane cyane abazitozaga. Hari ingero zagiye ziba, by'umwihariko urugero rwagiye ruheruka hari mu mwaka wa 2016 ubwo hazaga kuba urupfu rw'umuntu n'ubundi waje kwicwa n'ifi yatozaga. Na mbere yaho hari byari byabanje kuba abantu nyine batangira kubona abantu bishwe n'amafi cyangwa se bagakomereka, ariko bitewe n'aya mafi bayatozaga bari bazimenyereye. Rero niyo mpamvu abantu bavuze ati uzi koko ibi bintu koko bishobora kuba ari byo dukurikije n'ibyabaye ndetse n'ibingibi bibaye. Ariko ubundi aya mafi yo mu bwoko bwa Orcas impamvu batekereza ko ashobora kwica abantu nuko ubundi ni amafi ubusanzwe. Rero nsoza nababwira ngo uko niko kuri kw'ibimaze iminsi byo mumaze iminsi mwumva hirya no hino ku bitangazamakuru, ku mbuga nkoranyambaga, abavuga ati umukobwa bita Jessica wishwe n'ifi yatozaga. Byose rero niyo mpamvu natinze gukora iyi nkuru, kubera ko murabizi ko kuri Elias Nogushima TV nta nkuru z'ibihuha zihaba. Niyo mpamvu rero nabanje gutindamo, ndavuga ati reka mbanze nyigenzure neza nk'uko n'ubundi n'izindi zose mbanza nkazitondera nkazigenzura neza, mbamenyere ukuri, ubundi mubashe gukura ukuri hano kuri channel yacu Elias Nogushima TV. Rero biriya byose byabaye ni igihuha, ni ibintu byakozwe n'aya mashusho akorwa na AI, kubera ko ubusanzwe biragoye kuba watandukanya aya mashusho akorwa na AI ndetse n'amashusho asanzwe. Kubera iki? Kubera nyine aho ikoranabuhanga rigeze muri iki gihe. Rero ibi mwari mumaze iminsi mwumva ni igihuha, nta byigeze bibaho. N'uriya mukobwa wakomeje guhangayikisha iki, abantu benshi barimo kurira barizwa n'umuntu batazi, kubera nyine uwakoze iyi nkuru nyine nawe yakoze ku kintu ubona ko cyakora ku marangamutima y'abantu. Rero ukuri guhari ni uko uyu mukobwa bita Jessica ntawabayeho, ndetse n'iyi fi ntayabayeho. Byose ni ibintu rero byakozwe n'ayo mashusho, ntawe umuntu yiterateranyije ikintu arangije aradusakaza. Ariko ikintu cyabiteye cyane ngira ngo nakigarutseho, nuko hari umunyamakuru w'ikinyamakuru gikomeye wabonye iyi nkuru nawe yibonye kuri TikTok cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga, abona nyine nawe ni inkuru ikora ku mutima, ariko ntiyabasha kugenzura neza, ahita yiburekinga kuri icyo kinyamakuru, kuri icyo gitangazamakuru gikomeye. Abantu rero bakimara kuyibona barayikunda, nabo barakikora ku marangamutima, bamaze kuyikunda bahita batangira kuyizera gutyo. Nuko rero yasakaye inkuru ya Jessica, ariko ndagira ngo ubimenye uyu munsi ni igihuha. Njyewe rero wabategure kandi nkabagezaho kino kiganiro ni Elias Nogushima. Niba ari ubwa mbere unkurikiye hano kuri Elias Nogushima TV, reba aho hantu handitse subscribe kuri telefone yawe, please ndabigusabye. Hanyuma noneho uhakande, numara kuhakanda ukande na like kugira ngo kino kiganiro cy'ukuri kibashe kugera kuri buri wese. Hanyuma noneho ntuzongere gucikwa n'ibindi biganiro byiza nk'ibi ngibi tubategurira. Ciao ciao.